bayobozi muri aha muryango ambasada Colonel Joseph Karemera bavandimwe inshuti z'umuryango bayobozi inzego z'umutekano inzego zindi za guverinoma mu izina rya Minisitiri w'Ingabo z'u Rwanda Honorable Joseph Juvenal Malizamunda no mu izina ryanjye bwite n'iry'umuryango mugari w'ingabo z'u Rwanda twifatanyije namwe kuri uyu munsi w'akababaro duherekeje mu cyubahiro ambasada Colonel Joseph Karemera iki rero ni igihe cy'akababaro cyane cyane ku muryango wa ambasada Colonel Joseph Karemera umuryango mugari w'ingabo z'u Rwanda no ku gihugu muri rusange cyane iyo twibutse ibihe bitandukanye twabanyemo nawe mu mirimo myiza n'ibigwi bye byagiye bisubirwaho kenshi nkuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo yabivuze ambasada Colonel Joseph Karemera yagize uruhare rukomeye mu rugamba rwo kubohora igihugu cyacu n'abanyarwanda benshi bari baraheze ishyanga bataha mu gihugu cyabo gusubizwa uburenganzira bwabo no gushaka amaboko ndetse akagira n'uruhare mu kubohora igihugu no kukirinda akirindira umutekano n'ubusugire bwacyo ubwo butwari mu nteko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagiye abusubiraho kenshi yatugaragarije uko ambasada Colonel Dr. Karemera yashoboye gukoresha neza amasomo atandukanye yagiye avana muri ubu buzima ayakoresha neza akora ibyubaka igihugu cyacu ambasada Colonel Joseph Karemera yaharaniye iteka kwabayobora bubahiriza izo ndangagaciro atabarutse rero igihugu n'umuryango twese tukimukeneye icyo twazirikana ku munsi nk'uyu rero ni ugukomeza umurage mwiza wo gukunda igihugu no kugikorera byaranze ambasada Colonel Dr. Joseph Karemera nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatubwiye uyu munsi ko it's never too late to learn lessons of life amasomo y'ubuzima akaduha gukora ibyubaka igihugu cyacu ntagire uwo abera impfabusa cyangwa ngo amupfire ubusa ibikorwa byiza byaranze ambasada Colonel Dr. Joseph Karemera bikomeze rero bitubere urugero rwiza kandi duharanira gukora ibyubaka igihugu cyacu nshoje nongera kubashimira mwese kuba mwifatanyije n'umuryango ndetse n'ingabo z'u Rwanda muri rusange mu gutabara umuryango no guherekeza mu cyubahiro ambasada Colonel Dr. Joseph Karemera mukomere kandi mukomeze kuba hafi umuryango muri ibi bihe bitoroshye Imana ihe ambasada Colonel Dr. Joseph Karemera ikiruhuko n'amahoro yakoze Murakoze
Nyuma y'ijambo y'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda tugiye gukurikira igikorwa cyo gushyingura mu cyubahiro tugiye gufashwamo n'umutwe ubishinzwe. Murakoze.